Yes, ngira ngo benshi murimo murandika ati amanota y'ibizamini bya leta ntabwo turi kuhabona, bamwe bashyiramo bakavuga ngo double click, hanyuma ntabwo birimo birakunda. Hanyuma rero kuri channel nshya twafunguriye yitwa Utekereza Iki, tugiye kwereka uburyo ki wareba amanota yawe y'ibizamini bya leta. Nk'uko twakomeje kubana kuri channel y'ikizamini, iyi ni channel nshya twafunguriye, ukihajya jya ukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utazajya ubana natwe mu bikorwa by'uburezi, mu bintu byinshi bitandukanye, mu kwiyungura ubumenyi ndetse no kubyaza umusaruro ubumenyi twakuye mu mashuri, ndetse no kwereka abandi bantu ibintu bishobora gutuma babasha kugera ku nzozi zabo. Hanyuma rero ku bantu bitarimo birakunda, ikintu mugomba kwitondera muri iyi video nibyo ngiye kubabwira. Ku bantu bakoresha urubuga rwa X, ushaka kuza hano ku rubuga rwa NESA Rwanda, hanyuma ugapastinga iyi link, kugira ngo murimo murayibona iyi link ya, ugahita uyikandaho. Wamara kwikandaho rero, ndagira ngo mbereke abantu bitarimo birakunda, mbereke ahantu birimo birapfira. Ahantu birimo birapfira ndagira ngo mabereke step by step. Hanyuma ikintu uri bukore, urahita uza hano utungukira kuri iyi dashboard. Nutungukira kuri iyi dashboard, uhita uza wuzuzemo. Reka dufate sample y'umunyeshuri umwe turebe yuko biri bwange. Reka dufate sample y'umunyeshuri umwe, ngira ngo mbona yuko biri hano muri advanced, urahita ukanda. Reka dufate sample y'umunyeshuri umwe turebe, ukurikira akantu ku kandi. Ikintu ugomba gukora hano rero kuri iyi, reka dukore agasample kihuse cyane. Yego, kurikira kugeza kuri uyu musozi w'iyi video, mbereke irindi banga uri buze gukurikiza kugira ngo utaza kubura amanota yawe. Yego, duhite dushyiramo nimero y'irangamuntu yiwe twihuse cyane tudatinze, turebe ibyo ari byo, hanyuma turebe niba koko byanga, hanyuma mpite mbabwira ibanga muri buze gukoresha mureba amanota yanyu. Hanyuma twihutishe. Okay, nyamara yuko tumaze gupastingamo, tumaze gushyiramo index number na nimero y'irangamuntu y'uyu munyeshuri, hanyuma nitumara gukanda, dukanda hano get result, kugira ngo muri kuhabona, dukandeho. Yes, nyamara yuko bihita bikunda vuba vuba cyane ku banyeshuri, kuba yuko bitarimo birakunda kureba amanota. Murabona yuko uyu munyeshuri bise bikunda, yigaga MCB, ngira ngo muri kubibona neza cyane yuko uko ibintu bimeze cyane. Yego, ngira ngo nawe rero uraza ukoresha zino nzira ureba amanota yawe. Ikintu ugomba gukora rero ni uko uri bwandike index number step by step, na byo gupastingamo index number, ahubwo urayandikamo nk'uwandika nyine muri keyboard ya mashini. Urangiza kwandikamo muri telefone cyangwa muri computer, wandikemo inyuguti ku yindi cyangwa umubare ku wundi, hanyuma ibintu byo gupastinga ubyihorere, kuko abantu benshi ntabwo birimo birakunda. Nyuma yuko uyu munyeshuri wiwe ni ibintu bita bikunda cyane. Hanyuma rero kuri channel ya Utekereza Iki, kintu ugomba gukora kuri umuriro mushya twafunguriye ni uko ugomba gukanda subscribe, ukalikinga iyi video, ukasharinga abanyeshuri benshi, hanyuma kugira ngo tujye tubana muri video zigiye zitandukanye. Hanyuma ngiye nk'ibisanzwe ni Kariste Mutabazi, mugiye kongera kubana kuri iyi channel nyuma yuko tuzatubana kuri channel y'ikizamini. Ariko kuri iyi channel icyo twayifungure ni uko ibintu byagoranye, ibintu byananiranye, tuzajya tubibazanira mu bikore, kandi no mu kwiteza imbere no kumenya amakuru menshi agiye atandukanye mu burezi. Ndetse iyi ni channel yunganira channel y'ikizamini nk'uko musanzwe mubizi. Ndabakunda cyane, reka tuzahure mu zindi video tureba uburyo ki ibi bintu bimeze. Hanyuma uraza kumbwira muri comment niba nawe byakunze, niba bitari gukunda, uze kujoininga WhatsApp group yo kuri channel y'ikizamini. Ngira ngo murahita muyibona vuba vuba, ndaza kuyigira murahita muyibona mu buryo bworoshye. Bye bye, reka tuze guhura mu kanya.